Sawa. Iminsi myinshi. Ubu bwa mbere mbonye utashye ku manywa. Ntabwo uyu munsi nakoze. Ko nagushakaga se? Washakaga? Numva hari icyo nshaka kukubwira. Nta kibazo, sibyo? Ngwino tuvugane. Reka nze. Nanjye nibwo mba ntashye. Nanjye. Umunsi rero. Ku irembo usanga urugo rwazanye ibyatsi. Reka niriwe mu rugo. Muraho neza? Muraho, murakomeye? Amahoro. Nari nabuze ko ngiye kureba ahantu nkoresha mashini. Sasa rero maze iminsi nifuza ko twahura ngo tuganire ibintu bibe kwawe, ujya ubimenya. Iwanjye sina byari byabaye ko tutarubona najya ndwana. Ntabwo ujya urwana, uri n'imfura, no muri karitsiye hose barabivuga. Aba bakozi. Ariko ibintu bibi iwawe, abantu Umuzamu se n'umukozi abantu bagiye wawe. kwicwa n'agahinda. Ibyo ari byo byose, umugore wawe n'ushinzwe kuganira n'abakozi n'abana, umuzamu ntiyatinyuka kukuganiriza. Umva nkubwire. Yewe, mbikubwire Yewe, rwose yewe, nk'ukuntu yewe uzi Rachel, urugo rwawe kuva kera. Hajya witwa Rachel? Aha. Umva nkubwire, uri umuturanyi pe, ariko rwose reka nkubwire, umugore w'iwanjye rwose ibintu byose, abana mu rugo, ntase ubwo yarwana n'abana be? Uzi ko tujya twumva tukumva umwana witwa Daniel, we mwana uri ku ibere, kobwa bashiki byagenze gute? Oya, ni mushiki we, wa bashiki be nta kibazo, ariko mva mu rugo tuvuganye nta kibazo. Twumvise nawe ko ngo haje n'akandi kana kawe, cyangwa ntabwo ari akawe, ariko njye nabonye musa. Uriya ni none se abavandimwe, umwana w'umuvandimwe murasiga. Safari rero Uriya ntabwo ari umuntu umwana wanjye. twaturanye kuva kera, ubu bigezeho Umwana ngombwa wa ko mushiki mubwiza wanjye. ukuri. Twaturanye kuva kera utaragira ibyago by'umugore wawe wa mbere. Yego. Wishumbusha uriya koko byari biracyari muto, ariko mukaso w'umuntu ntabwo aba ari mukaso. Abana bawe, shaka ukuntu uzicara uganiriza abana b'abakobwa, bafite agahinda, bagiye kwicwa n'inzara. Uri kumva uwo mugore wawe ntavugika muri karitsiye n'ikivume, ntashaka guca ku muntu ngo amusuhuze. Genda gushuje, ahubwo ndabase Safari wabona nawe yanze kunsuhuza. Ndavuga se ko tuziranye kuva Safari. Ibintu biri iwawe ntabwo ubizi, ariko Imana ishimwe utashye ku manywa, uzegere izamu cyangwa wa mukobwa w'umukozi, ubabwira ati nta kibazo, nta n'ikintu cyakoma muri runo rugo atari njyewe ukibarukije, nimumbwire amakuru abahangaha numvishe, kuko n'ibyo nkubwiye nzaguha n'agateme, bazakubwira ukuntu iwawe Ni bimeze. ukuri rero urakoze rwose, urakoze. Oya, Reka nanjye iwawe byarakomeye cyane. dukurikirane. Haba hari wa mukobwa kakandi k'inzobe, ntabwo kakiga, kabaye nk'akayaya, kandi ubwo uzi ko yiga. Cyane. Wazagiye ku kigo se ukabaza mwarimu ko aheruka no ku ishuri? Mva mu rugo. Yo aroga se, yajya ku ishuri atoza? Inifomu zaracitse. Ubu se nzamugura isabune kandi uri umuntu w'umugabo? Mfite Imana yari. None se ubwo ntabwo wita ku bana bawe? Ibyo bintu birashoboka se? Oya, abagabo turabazi ko muba mutazi ibibazo byo mu rugo, ariko ubigenzure. Ndabikubwiye nk'umuturanyi, Ni ngo hari ukuri. akantu gato nkubwiye. Ni ukuri rero murakoze. Yego. Rwose ubwo ahasigaye nanjye Genda, genda ugerageze urebe uneke. Fata uriya muzamu, ufate umukozi, muvugane, hari igihe bwumve gahunda nakubwiye ko ari zo. Murakoze rero. Sawa, urakoze nawe. Ariko Safari, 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 ibi ni ibiki koko? Kugera ubwo nangirwa n'abaturage ngo umugore buri munsi, buri munsi, ariko nkabona ambwira, akambwira ngo uriya ngo nagende, ngo Dani wiwe se, Dani kari uwanjye, abana akaba ari abanjye, ntabwo sindabigiranye. Uriya mwana w'umukobwa ni uwanjye, uriya wundi nawe nazanye ni uwanjye. Ndabicisha mu zihe nzira kugira ngo ko nashaka gusenga? Ndabivuga gute? Ndabivuga gute? Ariko umuntu w'umugabo yishakira igisubizo. Burya n'uwatwigije ngo intore yishakira igisubizo. Reka ngende ntekereze, muze nimara gutuza ndamenya icyerekezo, kuko sinzareka abana banjye. Kingura. Mwebwe data. Ariko abandi barakomanga mugakingura, abadatabuza data. Narengeze ngo nibo bagarutse data. Ko abandi bakingurira? Narengeze ngo Bizi neza, amakuru ndayazi, nyazi neza. Nimukajye mwiyorobeka, mwiyorobeka, abandi bose nkashiduka bansanze mu mago. Oya, kuva cyagiye ntabwo bizongera. Data. Kubera iki? Ntabwo bizongera rwose. Ibyo ndimo nkubwira, kurikira akazi neza. Yego. Kurikira akazi neza. Urimo urakurikiraho gake, ariko kurikira akazi neza. Ugiye kubinonosora. Bitaba ari uko ari bosi. Oya. Utinye bosi n'abandi bose, kurikira akazi neza. Nta muntu ushaka wongere kwinjira hano tutavuganye. Telefoni yawe buretse, ndaza kuguha telefoni y'akazi. Sawa sawa rwose. Baje. Waje. Ndashaka kubabaza babiri. Wowe muzamu ushinzwe iki hano? Wowe ushinzwe iki hano? Ushinzwe amakuru y'amagambo? Wowe ushinzwe kwinjiza abanyamagambo? Abagore bavuye aha ngaha bateze mamatani niba nakubwiye ko nta muntu ugomba gutega, kuva ku mwana wanjye kugera ku mugore utaha muri uru rugo, nta muntu wemerewe kwinjira aha ngaha. Abo bagore bateze mama Dani, bamuteze bamubaza iki? Wari uri he? Bambabara, nari nsinziriyeho gato, data. Ngo wari usinziriye? Ngo usinziriye? Sinakubwiye ko kakunaniye? Eh, wari usinziriye? Nadi, nawe ntabwo ubonye se? Hanyuma abantu wowe, ugiye abo bagore bimeze bite kugera ubwo bambwira ngo abana ntibagende, ngo kora abagore, ngo bavuze ngo abagore? Urahitamo abana na mama. Databuja, none se? Njyewe rwose ntabwo nabibona. Abagore si ko numva nabona babona. Reka rero mbabwire, mbasobanurire. Aba babaye batari hano mutambwije ukuri, nimba ari mama Dani uri mu buhimba, mumbwize ukuri aba bagore. Ndahimba? Ntabwo nababonye ko Umugore utuye hano batababonye. inyuma, ko najya ngendana Ko n'abagore. batababonye abagore. Tugende. Ubwo rero noneho nabo nibava aha ngaha, aba nibo bababesheje hano. Wabyumvise wowe? Ndabyumva. Aba nibo bababesheje. Bande bababesheje hano? Aba bana banjye nibo babesheje hano bose, ni Ni abana. abawe ba si babaye abawe, si babaye abawe, bagumemo. Reka nkubwire. Bagumemo. Mama Dani, byumve. Reka rero mbabwire, mbasobanurire. Ubu rero mwabana, narababwiye ko yari mwishywa wanjye. Uyu ni umukobwa, ni mushiki wawe, urabizi, nawe uri umuhungu wanjye. Ubu rero ibi ngibi mugomba kwicara mugatuza, sibyo? Uriya ngiye kuganira nawe, tuganire mpaka, sibyo? Ibi byo kumva iyo kuvuga ngo uriya nagenda ntabane, sibyo? Jyewe Imana yarampaye, kandi Imana nimba yarampaye, yampaye n'abantu, yego. Abo bagore rero barimo bashaka gusenya urugo, bamwe ntibagenda. Umva rero, mwa bakozi mwe, mwa bakozi, babwiye ngo hano kwa Safari, akazi nkako hano kwa Safari, nakubwiye ko abakozi ugomba kuba uri se, uri umurinzi, ugakora umutekano, ugakora isuku. Isuku n'umutekano birajyana. Turakumva. Nawe Databuja. nakubwiye ko ugomba kumenya ibibera hano mu rugo. Narakubajije, ndakubwira ngo mbwira ibibera hano mu rugo, ntiwambwira, ngo ntabwo wabimbwira. Bigiye kugera igihe bigiye kuneza ikibazo, eh? Bigiye kugera igihe bigiye kuneza gukora ibyo nakagombaga gukora, eh? Ariko jyewe nzagwaho ku bana banjye, nzabagwaho. Nzabikubwira, databuja. Nzabagwaho n'abana banjye, icyo nkurira ni abana banjye, siko bimeze? Ariko niba batakiri hano, mugende mushakisha abo bantu bavuze ibyo bintu, mumbwire ukuri guhari. Nimutabimbwira bakagenda, namwe muzagenda, kuko nta bandi bantu mushinzwe hano. Mushinzwe aba bana, mushinzwe abashyitsi baza hano, mushinzwe abaza, abafamille zanjye ziza zose. Turakumva, databuja. Sibyo? Mugerageze rero, ngaho mugende, mugende, mugire vuba. Dani rero, ubwo ujya kwiga, urabona ko mama wanyu, simbizi, ugiye kubikurikirana. Ugiye kujya kwiga ubanza uzindutse mu gitondo, hari icyo ukoze, mwese mubanza mugire icyo mureba ko mu rugo bimeze neza. Ntimukajye muzinduka mu gitondo mukiruka. Mugomba gusiga aba bakozi mubahaye imirongo. Hasi wowe, noneho kandi ikintu kibazo. Ujya gushaka amagambo ahangaha we, witonde. Akoze akomero ntikagwira. Databuja yampaye itegeko ahangaha, genda. Ariko numva narombe ako se, none iki ni iki? Ushaka iki hano? Ariko se wabaye iki? Ushaka iki hano? Sinemerewe kukubaza icyo ushaka Se hano? bazanye n'imbwa zisigaye zirinda urugo se na dinari. Ushatse kuvuga ko ndinda Bazanye rero? Njabera njye nanga buntu igerayo n'undi munsi ntuzongere hasi ubu nkayo koko. Ariko nagusubiza hanze, ariko undi ugiye kureba. Napima ibiro 5. Mureke papa, Kigali nijye ashaka. Ngaho reba nye se nk'aka kantu mwagakuye. Ni njyewe ashaka. Nk'aka kantu Icyo mwagakuye. bose yarimo atubwira mu kanya, ntabwo wabyumvaga koko? Aje kureba iki hano? Mbabarira, nabyumvise. Yeba, Uje gutwara aya magambo? Ye baba we. Ntabwo ndi bubyemere. Mbabarira. Umufuka urimo amagambo hano se niwongeye. Ntabwo ndi bubyemere. Papa Kigali. Ako se. Oya zamu, mbabarira, mbabarira. Bwoko ki? Zamu. Aka kantu ni bwoko ki? Akazi kanjye ni aka. Akantu gapima ibiro 2, nk'ubwo muba mwakazanye mukajyana na Zamu, mbabarira, mbabarira tuvugane, ni njyewe washaka, nta kibazo, mbabarira, mbabarira. Si umwamu. Ubu nkoresheje amakosa. Ariko mbabarira ntibizongere, arahita anagenda. Ubwo ku cyakora uze kunkurikirana. Ndagukurikirana. Dore nkoresheje amakosa. N'ibyayi by'amata Mukire nabyo vuba data udatamusanze. Abazamu n'inda yabo arazana ngwino Ntubwire, uhita Ariko sa- ugenda, uhita uva hano. Navanira uruhare. Ujye witwara neza. Senadine, kwinjira hano bisigaye bigoye. Biragoye, biragoye. Ndebera karaga. Biragoye, ahubwo gira ugende uve aha ngaha. Abasugunadiwe ko byo wahita unyirukansa. Gira vuba nyine, imbwira ibyo umbwira Reka ugende. twere kuvuga menshi Nadine, nabonye umwana azanye undi mukobwa. Nta bintu bimuzanye, yarabigomye. Wese kandi ninde ubwo si databujara? Mujye menya ko ndi imfura ya data we. Muba mwakwiye kunzanira intebe nicara. Ni kimwe namwe se? Icara haba wicaye ngaha kure kure yacu, icara ngaha. Se uko wicara ku ntebe wari kwicara Wapi? Abana bo mu kibosi na. Njye ntabwo nakwicara. Mujye menya ko ndi imfura ya data. Mugomba kujya munzanira icyayi. Ndakubaye. Shaka nahamagara Nadine. Njye nkahamagara na Ella, njye nkahamagara na Kalisa. Kubera umuhungu. Sana. Simubizi se? Waratomboye. Cyane. Birabereye. Gusa mwebwe mujye mubabwira Nadine, njye na Zamu mu gihe ahari. Njyewe ndabwiye mfite piyo. Papa yavuze ngo iki? Yatubwiye ngo tujye tubyuka. Ariko mwebwe mubaze niba babizi. Mwebwe ngo bajya mvugana. Muzanira agakisera. Icyayi cy'amasaka cyose cyangwa cy'amasaka. Warafite wa mwana. Mumaze neza. Twaje kwinjira mu Tumeze neza. Ella, waramubwiye ngo Wowe nari ndakubwiye ngo hajya ngo kare bari kuratubwira ngo ukundana n'umukobwa ameze gute. Nzamubereka. Umusore wanjye? Ha! Umunsi namuzanye. Muzumirwa. Usanga konze kabi. Arawe. Gasa nabi. Arawe. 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 Nimuzana uzumirwa. Oya ntabireba. Reka nzamubwira aze kunsura vuba murebe. Oya reka. Nak'iki gihe. Oya. Nakavizi. Usanga atanabirenze gasa nabi kanuka karaba. Wenda nuko uba ubyitekerereje gutyo. Ariko muri njyewe mbona uko. Mureke mure muretse. Turatanga uwo muvugo. Njyewe mbona uko. Iyo unyitegereje ukandeba. Ubundi gukundana n'umukobwa mwigana. Wenda cyari. Benshi abantu b'abakecuru bashaje. Wapi ntabwo byakunda. Umuntu muto ugezweho turi mu kigero kimwe. Usanga ukundana n'agakobwa kiga nko mu wa gatatu primaire. Ariko nako ntacyo byaba bitwaye. Ntubwiye bazogufunga dani. Kandi tungana. Bazobafunga mwese. Wapi. Iyo abantu bangana nta kibazo. Oya ntubwiye. Uzakurikirana ku meza we. Hagati ariko ndabona ugiye kuvuga neza urahirima. Mukanye ko mwaba mushinzwe iki se muri uru rugo? Ariko wageze hasi. Ubu wahatuhamagara ngo Nadine Nadine. Nadine mwebwe. Asoni. Mugomba kumbwira. Sa. Simubizi se? Wagize amahirwe ufite abahagaze. Gusa Nadine Zamu abakobwa nibo basigaye batora kwitaho. Ahubwo mureke mbabwire. Sibyo? Mu minsi iri imbere. Sinzongera no kujya niyizi. Mukora iki? Mukora iki? Mukantegura, mukamperera ipasi, mukansokoza, nkajya kwiga mfite fureshi. Safari ntihaba urubyiruko, haba urubyiruko. Wajyaniye matsi. Zani waje muri abakobwa kumara. Barimo turaganira. Uri kumva ukuntu baseka? Wajyanye ubwo munkuye mu cyumba ngira ngo ni ibindi bintu bibereye hano. Ntabwo mbaga turimo turaganira cyane. Reka tuba Nta twabuze bakobwa ikiganiro. bashaka miki. Hari igihe mba ndamuzi tuganira. Wajya umpamagara tukajya mu cyumba. Jya umpamagara. Bariya bazakwigisha ibyiriye aho barangije ibyo bavukanye ibyo bagize gutya. Urandebe. Urandebe. Mumvire kuri saro. Mumvire kuri saro. Dani guma. Abyimbye mwabyimbije amabuno mwewe mudaseka. Safari ko aba yahashye. Dani bariya bakobwa babakunye. Jya ubihorana nanjye mpamagare nze tuganire. Ngiye no kuzazana wa mukobwa azi nibyo muganira muvuka. Abakobwa uretse kubabwira. Uzi ko hari igihe mba nananiwe, harya cyari kwa mama wacu. Ariko araje, ni agasitaje yari arimo ariko kagiye kurangira, sibyo? Umeze ute? Warize? Usize ko ari no muri weekend nta shuri. Nta kindi kibazo ufite? Nta shuri, kandi ndatekereje kuwutekereza. Jya wiga Dani, jya wiga. Wabonye mushiki wawe uko ameze? Ari muri sitaje, mu umuhanga kure. Eh, baramushimye. Nyina wabo arambwira ati nta n'umwana ugira ikinyabupfura, uretse abo barimo baseka nk'imikasi. Se nta nubwo hari hakinze biriwe sa. Baziranye. Nanjye usanzwe Ndamubona. Ndabona nuko waba wigize umuntu watanze udashobora kugira. Rero nabyine ntayo bisaza. Yego, urakoze. Yego, Nadine. Yego. Ehe, Jose, Jose, kumva. Urakoze, akiriye. Jose, Jose, bamubonye Nadine? Bamubonye. Zamuhinduye gute? Zamuhaye kare mwana yawe. Ariko Reka zamubura n'inshuti yawe. umushoboje. Zamubura n'inshuti yawe. Rega wowe. Ubwo uje umuterekera y'amaso yanyu ndabazi. Ese kutagisohoka? Ariko se nasohoka njya he? Njya sohoka. Haza waba ugiye no ku muhanda. Hariya se sinjyayo siba mu byanyu. Ukanaganiriza n'abaturanyi. Uzigenda guhera ku ukuntu nari mukunda. Nadine twabaye inshuti ntacyo waje. Mwanya mba Kigali nawe. Nadine twabaye inshuti. None se ubu ngubu mfite umwanya wo kujya kwirirwa nganira n'abaturanyi simba ndi mu kazi. None se iminota 2 uno se uzaba mu gipangu uba utazasohoka uba ugize ikibazo. Ikibazo se ntagira cyaba kivuye he? Mbese ubu wabura ikibazo? Ese iwanyu mu rugo bimeze Ibihe se ba? Bazanye undi mukobwa mubona. Nyine undi mukobwa wazanye naramubonye, ushobora mukobwa we n'uwahe? None se ikibazo mufite ni iki? Nadine wabaye nawe twaba n'inshuti. Ya, ubucuti ndabwo. None se ntabwo ibyo njya numva bavuga. Bavuga iki? Ujya wumva noneho batuvuga. Uba mu rugo ibintu byaho ntabwo Mbese bizi uretse ibintu byo mu kubeshya. rugo ntabwo ubizi. Ese murambaza icyo ahubwo? Nyine Ubwo ko twirirwa wumva musakuza musakuza, uzi uriya mugore n'uriya mukobwa we basakuza. Ariko se bashwaje. Barasakuza baratongana, none se uravuga. Namwe ubanza nta kandi kazi Oya, nta kandi kazi ko turi mu rugo. Nadine, oya, Nadine ntituri inshuti ubu ngubu noneho ntitwabaye inshuti. Nta kibazo jyewe mfite. None se ntiwatubwira nyine natwe tukajya tumenya ko yawe duturanye. ntunyizera. None se kuba duturanye ni ngombwa ngo nguvuze mwumvirize uvuze mwumvirize cyane? Ntabwo twumviriza reka muba musakuza Ntabwo muba twumviriza. muvugira hejuru. Icyifuzo cyanyu se ni ikihe? Tubwire uko biba bimeze, tuba tubona tutazi iyo biva n'iyo bijya. Umukobwa ntabwo tubibaza icyakuzanye hano mu rugo, nimba waraje mu kazi neza ko uriya mukobwa niwe uvoma, niwe woza ibyombo, ni muri make. None se jyewe mubona nirirwa nicaye ndakora. Nawe ntiwicaye, nawe urakora kandi ukanahemba. Hembwa nyine kuko mba nakoze. Nadine buriya baguhemba angahe? Umva ni ukuri kw'Imana ibintu bazanye ngo bampemba angahe. Tubwira nyine ibyo ni ibintu bikomeye koko. Ibyo ni ibintu bya danje. None se mwebwe se aho muba murahemba? Njyewe aho mba ntabwo mpembwa, ni muri famiye, ni Ni muri iwanyu ndabyemera. Ariko nyine nawe watubwira baguhemba angahe? Murashaka kundangira ka menshi? Oya, ntabwo twakurangira ka menshi, None se ariko murambaye. nk'abantu b'inshuti tugomba kumenya inshuti yacu ikorera angahe. Erega hari ubwo wagira ikibazo tukagufasha. Sawa nyine ni 40. 40. Ese ubu Nadine hari akandi kantu nibajije. N'akazi ukora Buriya mujya mugura umufuka w'umuceri cyangwa mugura ku kiro? Ariko ngiye kubabaza Uriya mugore yakikorera ubwo mwavuye iwabo undi ava iwabo muje kumbaza uko Natwe tuje kwigana, natwe tuje kureba Oya, nyine. n'inshuti yacu. Mwamushyize Ayo ni amakuru nk'ay'abantu Ese ko tuba b'inshuti turi bose. kubazabaza. Nadine wagiye ubiniga wowe. Mugure Nase ni amakuru Twimye akomeye. amakuru. None se amakuru. Nawe utangiye kwitwara neza nabi, utangiye kwitwara nabi. Ntiturebe Ubu ikijisho. mbitwareho neza hanyuma nitware nabi kwa data. Oya, ko tubwira. Ntabwo tuhakumva. Umva reka mbabwire muze mwese muze mugende. Twagiye.